Ah, no mu rugo bagiye he? Umuntu bagiye bamufunze kuko bansigiye si uko kwembe menya nkijyana urufunguzo mbona niyicarira dore ko nari nananiwe. Si uko kwibera nzabivamo kandi nzatuma agenda kwibera, ariko se umunyeshuri wabaye muri ghetto kanahamagarira Jado, wenda yaza tukaba tuniganiriraho. Se ko mbona atinze kwifata, noneho ngo bari buyifate ubu ntiyagiye, ko nabonye nawe abikunda kundusha. Ah, salama Jado, bimeze bite se mwana? Bimeze neza se? Sha wari umuntu we waretse. Oya mani, ubu ntacyo nakubwira kuri telefoni kugira unyumvire. Jado mani, we uvayo, we tuganire ntarebe. Oya mani, ndi mu rugo nta hantu nagiye. Ese shaho ko amaze iminsi ndwaye, urumva najya he? Sawa, tebuka mani. Eh mani, none se wari hafi pe koko? Sha mani bro, tebuka nyine, ndagukeneye. Tebuka mani tuganire ga shaho, amasomo atamaze iminsi. Wahageze se? Sha ndabona nakubonye. Ah bro, sinse man. Ah bata bata se bro, narebe man. Ah, ngo ngwiki se? Neza kabisa. Amaraso uri inyuma man. Abana babyihoreye, ubona ko ababyeyi baba bankorera ibintu nk'ibi bitari byiza. Ariko birumvikana ugitame ko n'iwanyu niko bigomba kugenda. None se bimeze bite? Wakiye man, se tukaba tunaganira. Tuganire. Ngiye ko ganira. Icyumweru ni kirekire mwana. Kumara cya cyumweru. Ikimbabaje nuko nsanze ntabahari ngo banyihera no ku biryo. Ujya kuri telefone ariko. Eh, turi kumwe bro, none se nari nkwitabye nyine. Gusa ubu ntabahari koko. Cyose mwana, hari nanjye ndaje ndababura. Eh, nta kibazo ariko nta kibazo ni ukubasuhuza gusa. Oya man, none ko twiganire. Koko. Nizeye ko utari kuvugira kuri telefone. Eh, naribi man. Man, murimo. Mbese ngo bimeze bite? Sha man, ni neza. Ubwo se biragenda man. Biragenda pe. Iriya pati se man, murayibona? Iriya pate n'ubwenge, noneho natomboye icyana ye nibi, umva ubu nacyiteguye cyane. Wahora n'icyo wa mugabo yagiye gutombora, ntombora rwa ruhungu rumwe rudasoma no kumva. Cya gihungu. Umwe w'umurokore, njye nabuze ikintu namushyira. Ibyo biroroshye, ubu umurokore ibyo biroroshye. Ubwo se urumva we wari wateguye nk'agaki wamuhereza? Njye numvaga namuhereza nk'akaji, nkamushyiramo n'akabiswi nk'umuntu w'umurokore nyine nkamushyira. Uzi ko nari nzi ko uzi nari ko utekereza cyane, naho ibyo bintu uracyabitekereza. Reka ibyo ntabwo wowe niba ubu urabizi ko ari umurokore, fata icyuma Radiant, fata Radiant. Umwana Radiant. Ese umva nkugira inama man, kandi iyo nama niyo wowe fata Radiant, urumva wowe uzafata Radiant, ufate igicupa kiriya cya malt, uvange na Heineken, muvangiremo, urumva, ubone nurangiza ushyiremo ubundi Usiye muri kado mwana. Wadushe ko nkakubwira man. Nese man, wowe urajya kugura ayo maji, wowe ufite amafaranga ibihumbi n'ibihumbi byo kugura izo za malt man, ko nawe nkozi wowe ukiri gutamika n'iwanyu gusa nyine ntabwo uri kugusesereza pe bro, ariko uracyaba iwanyu, ujye wishima aho ushyikira man, urumva? Noneho uzayamuhere uturebe ko azabinywa. Ntabwo yabinywa, gusa nyine azavuga ngo pe. Nk'ibintu bihwanye nangahe basi? Wenda nk'4,000. 4,000 birahagije, 4,000 birahagije. Imana namureze Imana, ngenda mu nzira pe, sinzi ko no kubimuhereza ndabimuhereza. Aya man, webwe Ubwo ari inzoga nzabinywa. Webye gutera ikibazo uzazimuhereza. Noneho nimara kuzimuhereza, ubu nzimuhaye akazanga yazidusubiza. Ariko nanjye uzamahoro, mva nyine wowe uzamugurira icyuma, urumva, uzakoresha ibintu by'ibihumbi nyine 4, njye sinzaba ndimo se buriya ra nyine wowe naribi ubwo nyine tuzasubira man, naye nanone nagiye, naribi nari ngiye, reka tuzasubira, si byose. Hano hari Imana. Naribi. Se inama umugabo angiriye niyo ra? Akabanyeshuri niba ari biga ko twagura, se nzagurira umuntu inzoga nyimushyire, ariko ntacyo ubwo nzabimuhereza ari umurokore nabinywe, nzabijyana wenda nanjye nakisomeraho.